Nigeria akitwara kuriya, waba ari umukinnyi mwiza ekipe ya APR yakifuza kuzana? Bamwe bakavuga bati Ombolenga biragaragara nkaho atagifite umupira ku kaguru, biragaragara nkaho nabyita ko atagitanga umusaruro uhagije kuri ekipe yaba yaragiyemo wenda. Ibyo ni bimwe rwose kuri uyu Ombolenga afite. Ariko kandi hari amakuru muri ekipe ya APR Football Club, amakuru ari kugenda avugwa ahantu hose. Iyi ekipe ya APR irifuza kugarura umusore witwa Imanishimwe. Ekipe ya APR irifuza kugarura uwitwa Jabel. Ekipe ya APR ikamugarura muri ekipe. Ariko harakibaza, ese ekipe ya APR abakinnyi bose nakita ko ari abakinnyi bose ubona batagikoreshwa cyane byanze baraza muri ekipe ya APR gukora iki? Kandi bikaba bivugwa ku ruhande ko ekipe ya APR irifuza umuzamu w'umunyarwanda, irifuza nk'abakinnyi bagera muri 4 b'abanyarwanda n'abanyamahanga bagera muri 3, kuko byabavugwa ko ekipe ya APR ifuza abakinnyi 7 uyu mwaka. Yes, nizere ko mumeze neza cyane, mukomeje kugenda mugira ibihe byiza aho muri hose hagiye hatandukanye. Reka mbasuhuze, nizere ko aya masaha mumeze neza cyane, muri kugenda mushima Imana. Iyi ni TV7 Rwanda, nje ngo tugane ku makuru menshi agiye atandukanye. Na makuru yiri wavuga uyu munsi, murabizi ko ekipe ya APR Football Club, ekipe ya APR gitinyiro nk'uko abakunzi bayo bayita, yagize gutya ibwira abakinnyi bagera muri 6 ngo mwebwe mugiye ku ruhande, ntabwo tukibashaka muri ekipe yacu, turashaka kuzana abandi. Ariko ibyo nibyo tugiye kuganiraho. Ese ekipe ya APR Football Club irifuza abaye bakinnyi, nabaye bakinnyi bivuga ko bashaka kuba baza muri ekipe ya gitinyiro. Ibyo nibyo tugiye kuza tukaganira kuri aya makuru menshi, mukajya byinshi mugenda mutubwira aya masaha. Iyi ni TV7 Rwanda, niho muri rwose mukomeze gukanda subscribe, like, share na comment, ubundi tugende tubana 5 kuri 5. Nje nitwa Lord Chris Cyuzuzo, ndagusuhuje muhaye nikaze. Munyemere duje muri ekipe ya APR Football Club, aho yavuze abakinnyi bayo 6. Irababwira ngo uko mwebwe muri 6 ni mujye gushakira handi, twabanye neza na kumutagize. Ekipe ya APR Football Club igira gutya, irababwira ngo mujye kuba amushakira ahandi. Yafashe uwitwa Pavel Nzira, ni umusore wagize nabyita wahiriwe cyane n'umwaka wa mbere muri ekipe ya APR, kuko akihagira abantu benshi baravugaga bati uyu ni Pavel Nzira twifuzaga, uyu ni Pavel Nzira ubundi twashakaga muri ekipe ya APR Football Club. Ariko ekipe ya APR irabireba, umwaka wa kabiri byaranze rwose, niho haje witwa Ishimwe Pierre Mari, ubona ko atangiye gufata ikibuga banzamo cyane. Witwa Pavel Nzira byaranze uko nguko. Rero ekipe ya APR Football Club ntabwo yakomeza kwihanganira kubona abakinnyi n'ubundi amasezerano yabo yarangiye yabahaye, ariko mu gihe batagitanga umusaruro, mu gihe ekipe nyine nta musaruro munini tukibona muri ekipe. Aho ngaho ekipe ya APR n'ubundi ifata icyemezo ikavuga ngo aba bakinnyi abanaba reka basohoke, reka bave muri ekipe, dushake abandi bakinnyi. Rero Pavel Nzira kwitonda Rebaka, nubwo kwitonda Rebaka mu minota mike yagiye akina muri ekipe ya APR wabonye ko yarabikoraga. Ariko wenda ikinzanya ya masaha, mwamenye ko abakinnyi 6 bamaze kuba basezererwa muri ekipe ya APR Football Club. Aya masaha ubwo ngubwo birumvikana ko ekipe ya APR nta kindi igiye gukora, igiye gushaka abo twita abandi bakinnyi basimbura abangaba, kuko ekipe ya APR iri mu mikino ya CAF Champions League. Kandi uyu mwaka ubuyobozi bwa ekipe ya APR buravuga buti twebwe turifuza kugera kure, turifuza gukora ibintu bikomeye cyane, tukagera kure muri iyi mikino ya CAF Champions League. Ibyo rero kugira ekipe ya APR bigireho, nuko ibifite abakinnyi, nuko iba yaraguze neza. Itaguze neza n'ubundi byaba ari nka bya bindi, uyu munsi bikakomeza bikaba gutya, ejo bikongera bityo, niko ekipe yaguma gutyo. Ariko ekipe ya APR yafashe icyemezo cyo kuvuga ngo
abakinnyi batandatu bari basoje amasezerano, reka tubasezerere. Nuko ifite byinshi ishaka gukora, nuko hari icyo ipanga kuba yakora. Uko rero kuba yabipanga nicyo kiri kuyishyira imbere ivuga ngo turifuza kugura abakinnyi beza. Umusore witwa Ronald Sekiganda, wenda nubwo abantu benshi batagenda bibabwira, uyu musore Ronald Sekiganda amakuru arahara aravuga ko yamaze gusinya imyaka 2 muri ekipe ya APR. Igisigaye nuko ekipe ya APR ibitangaza ikavuga ngo byamaze kuba biba official. Uyu Ronald Sekiganda ni umukinnyi wemewe wa ekipe ya APR Football Club. Kandi mu kiganiro cyabanje nababwiye ko ekipe ya APR kitegereje kugira ngo izana abo bakinnyi bamanze mu babone. Nuko rwose iri bube yasezerera abakiriya batandatu, yamaze kwibasezerera. Kira kiganiro mubona cyabanje mbere nabavuze bari abakinnyi batandatu ekipe ya APR itarasora itangazo. Rero yanasora itangazo nyiri n'ubundi mu kiganiro mitambibona nabwo mbabwira ko byamaze kuba official. Ariko bigisigaye ikigezweho ni uko ekipe ya APR Football Club igiye gukora ibyo twita ibitangaza, ibintu bidasanzwe. Nshobora kuvuga ngo ibintu bidasanzwe ukibaza ngo ese ekipe ya APR bizagenda bite? Nibyo, burya ekipe imwe nifata icyemezo ikakubwira ngo aba bakinnyi aba nabo nta musaruro uhagije batangaga, uko nguko batatangaga umusaruro, nicyo gituma ivuga ngo reka tuzane abashobora gutanga umusaruro ukagaragara muri ekipe. Ariko abantu benshi batangiye kuvuga bati ese ekipe ya APR yafashe uwitwa Pavenizira, igafata Kwitonda Rebaka, igafata Nzotanga, igafata Taderwanga, igafata abasore bose nyine, igafata na Pichu uriya umurundi nyine Ismail Pichu, ikabirukana ikababwira ngo amasezerano cyararangiye, ntabwo igihe cyari gihari cyo kuba twabongeza. Ntabwo nka ekipe ya Rayon Sport yavuga ngo reka dufate nibyo aba bakinnyi bamaze kuba basoza amasezerano muri ekipe ya APR tubazane. Nyine abantu benshi barabivuga bati ese urebye nka ekipe ya Rayon Sport magingaya, tuganire nyine namwe mutanga ibitekerezo byanyu. Murabizi ko ekipe ya Rayon Sport ntabwo ibintu bimeze neza. Niba barasinyishije muri dora musore witwa Musore Prince, wabonye ko ntabwo yishimiwe na buri wese. Baravuga bati ku rwego rwa ekipe ya Rayon Sport yifuza kugira kure mu mikino ya CAF Champion Confederation Cup, iyo mikino ya CAF Confederation Cup, musore ne wari igisubizo. Baravuga bati niba ekipe ya APR ivuze ngo reka turekure abasore batandatu bagende, na ku ekipe ya Rayon Sport yavuga ngo muri abo basore batandatu murekuye wenda tugiremo babiri. Hari umuntu wa kare wavugaga ngo Fari nganye nyine uriya musore atake ya ekipe ya Rayon Sport, watakira ekipe ya Rayon Sport. Murabizi ko yagize ikibazo, ariko uko kugira ikibazo ntabwo yabashije gusoza shampiyona, ariko yitangaga icyizere ko ari umukino ushobora gukora ibintu byinshi bikomeye cyane muri ekipe ya Rayon Sport. Rero akavuga ngo Pavenizira niba yasezeye, wenda ekipe ya Rayon Sport yakivuza undi muzamu Pavenizira akajya muri ekipe ya Rayon Sport. Ariko n'indi kuri Fari nganye wa ekipe ya Rayon Sport, bafashe Fari nganye ukareba na Victor Mbaoma utagikina muri ekipe ya APR wasezerewe nawe muri bara batandatu, ntabwo yajya muri ekipe ya Rayon Sport. Atake ya Fari nganye na Victor Mbaoma ikagenda neza. Ndabizi ko abafana ba ekipe ya Rayon Sport rwose kubabwira ibyo ngibyo murumva ndi gukora amabara, ariko se koko Victor Mbaoma nka ekipe ya Rayon Sport ivuze ngo reka tumusinyishe byaba ari bibi. Ariko nyine ubuyobozi bwa Rayon bwaravuze buti nyuma yaho dufashe uwitwa Omborenga Fitina kaza muri ekipe ya Rayon Sport, ukabona ko afite ikintu kigaragaza nkaho bitameze neza, nta mukino uzongera gukora muri ekipe ya APR. Niba baravuze gutyo rero nibyo ndi kuvuga bya Victor Mbaoma kuza muri ekipe ya Rayon byagorana cyane. Ariko nka ekipe nyine ubukeba birashoboka, ashobora kuza gakina. Nkuko hari amakuru menshi avugaga ngo
niba witwa Ombolenga Fitina bitaragenze neza muri ekipe ya Rayon Sport aje muri ekipe ya APR byakongera bikagaruka kuri forum, ariko abantu benshi bakavuga bati Ombolenga twabonye, Ombolenga wagiye mu kibuga ekipe nationale Amavubi ikina na ekipe ya Algeria akitwara kuriya, waba ari umukinnyi mwiza ekipe ya APR yakifuza kuzana? Bamwe bakavuga bati Ombolenga biragaragara nkaho atagifite umupira ku kaguru, biragaragara nkaho nabyita ko atagitanga umusaruro uhagije kuri ekipe yaba yaragiyemo wenda. Ibyo ni bimwe rwose kuri uyu Ombolenga Fitina. Ariko kandi hari amakuru muri ekipe ya APR Football Club, amakuru ari kugenda avugwa ahantu hose. Iyi ekipe ya APR irifuza kugarura umusore witwa Imanishimwe. Ekipe ya APR irifuza kugarura uwitwa Jabel. Ekipe ya APR ikamugarura muri ekipe, ariko harakibaza ese ekipe ya APR abakinnyi bose nakita ko ari abakinnyi bose ubona batagikoreshwa cyane byanze baraza muri ekipe ya APR gukora iki? Kandi bikaba bivugwa ku ruhande ko ekipe ya APR irifuza umuzamu w'umunyarwanda, irifuza nk'abakinnyi bagera muri 4 b'abanyarwanda n'abanyamahanga bagera muri 3, kuko byaravugwa ko ekipe ya APR ifuza abakinnyi 7 uyu mwaka, iyi sezo nyine 2025-2026 bagiye gukina iyi merikato nyine y'ubu ngubu, yifuza abakinnyi 7. Muri abo bakinnyi 7 irifuzamo abanyamahanga ngo abanyamahanga bagera muri 4, oya abanyarwanda bagera muri 4 n'abanyamahanga bagera muri 3, bakaba 7 bose icyarimwe. Ariko umunyarwanda uri kuvugwa muri ekipe ya APR Football Club ni umuzamu bamwita Fils. Nabizi ko Fils yakinnye muri ekipe ya Etoile de l'Est, aza kwitwara neza. Ubona abantu benshi bavuga bati niba ari umuzamu wa ekipe nationale y'abatengeje imyaka 21 witwara gutya akabasha gukina ukabona arabikora neza muri ekipe ya Etoile de l'Est ikindi cyiciro cya kabiri, ntabwo byaba bigenda neza, ntabwo yabasha kubatera imbere. Ekipe ya Bugesera Football Club biramubonye, imubonye gutyo ibiramuzanye musinyishije imyaka 2. Fils ajya muri ekipe ya Bugesera. Amakuru ahari aravuga ko ekipe ya APR rwose yabonye uyu musore w'umunyarwanda witwa Fils nyuma yaho yirukaniye Pavel Nzira, hasigaye Ishimwe Pierre Mare nk'umuzamu wa mbere. Iyi ekipe ya APR irifuza kuzana uyu Fils rwose umuzamu wa ekipe ya Bugesera. Bugesera hari ahirya muri Burasirazuba, muri Bugesera nyine ikamuzana akaza kuba ahangana umwanya na Ishimwe Pierre Mario. Ariko nk'abakozi ba ekipe ya APR tuganire namwe nyine tuganire. Murabona uyu musore witwa Fils na Ishimwe Pierre bazarwanira umwanya w'izamu, byagenda bite? Ese urabona cyaba ari igisubizo cyiza kuri ekipe ya APR kugura uyu musore Fils nyuma yaho yirukane Pavel Nzira? Kuko ni ibintu byumvikana igomba kwita isimbuza, n'ubundi igomba kwita isimbuza ako kanya vuba na bwangu, igasimbuza niba ari mwizamu Pavel Nzira niba agiye, ikaza n'undi. Bivugwa ko Fils muri ekipe ya Bugesera agomba kuza muri ekipe ya APR, akaza da kandi yakina yahanganira umwanya na Ishimwe Pierre. Navuga ko muri iyi minsi ari uyoboje ngo n'icyuma muri ekipe ya APR, nta wundi muzamu wakoragaho. Rero kuri ekipe ya APR ikintu cya mbere igomba gukora nuko igomba kuzana umuzamu ukomeye uzahanganira umwanya na Ishimwe Pierre Mario. Ntabyo kuvuga ngo uyu muzamu ni uwa mbere n'ubundi bimeze bitya na gutya, wapi. Rero ubwo ngubwo ikintu cya mbere ekipe ya APR igomba kuba yakora ni ukugura abakinnyi, ikagura umuzamu. Umutoza we rwose nyuma y'aho ekipe ya APR ivuze ngo abakinnyi 6 mugende mujye ku ruhande, umutoza wa ekipe ya APR biravugwa ko kuwa mbere
nta nubwo bizarenga ngo kuwa mbere igomba kwerekana umutoza mushya. Turategereje. Hagiye havugwa amakuru menshi ngo Gamondi ngo yaje mu Rwanda gusinya. Byari ibihuha, ntibyakunze, ntabwo yigeze aza. Abantu baravuga bati ibi bihuha byanyu gute mukomeza gutambuza ibyo bihuha. Ariko nyine ekipe ya APR atari na Gamondi irifuza abakinnyi bakomeye, irifuza umutoza wakoze ibigwi, ufite icyo azayigezaho. Ariko nyine ku mutoza nanone bizagenda bite? Kubera iki iyi ekipe ya APR Football Club buri mwaka yifuza kuzana umutoza ikamwirukana? Umutoza yaje nibyo, mwamuhaye imyaka ingahe? Mwamuhaye imyaka 3 yose, umwaka wa mbere biranze. Ese umutoza niwe umuhaye imyaka 3? Nushobora kumubwira ngo umwaka wa mbere mugomba kubigenza gutya, umwaka wa mbere mugomba, umwaka wa mbere wowe mutoza wazanye n'abungiriza bawe wahisemo kuzana, mubanze mumenye ekipe, muvuge ngo ekipe ikora gute, yubakitse gute. Ibyo ngibyo ni ku mutoza. Imyaka 3 mumuhaye imyaka 3. Iyo myaka 3 mumuhaye, iyo myaka 3 mumuhaye nuko rwose, iyo myaka 3 nuko umwaka wa mbere agomba kugeragezwa, umwaka wa mbere akageragezwa. Narindi kubabwira kuri ekipe ya APR niba ivuze ngo, kuko narindi kuri icyo kibazo cy'umutoza, buri mwaka umutoza yaje n'ibyo amahaye imyaka 3. Iyo myaka 3 niba wahisemo kumuha imyaka 3, gute utavuga ngo umwaka wa mbere naze yige kuri ekipe, amenye ngo ekipe ikora gute, ubundi umwaka wa kabiri ajye mu ngamba n'umwaka wa gatatu nyine, kuko umwaka wa kabiri nawe ugeramo azaba yifuza ko umwaka wa gatatu yakora ibirenze. Ariko araje bitewe n'ibigwi yakoze, murumva ari umutoza w'igitangaza, umutoza wageze kure mu mikino nyafrika, umutoza watoje ama ekipe akomeye. Araje umuhaye ekipe yawe, umuhaye ekipe yawe birumvikana. Niba suyimuhaye umwaka wa mbere ntabwo bigenze neza uramwirukanye. Ariko nyine nk'aya ekipe yo mu Rwanda nahitemo kuvuga ngo umutoza araje anakoreye kuri pressure, ariko akoreye kuri pressure. Umutoza niba yaje ukamuha imyaka 3, umwaka wa mbere uramukubita miliyoni, buri kwezi uramuha miliyoni zirenga 10, miliyoni zirenga 10 cyangwa 7. Izo miliyoni uko ari 7 zose nuko uwo mutoza rwose umwizeye. Uko kumwizera nuko wizeye ko ibintu byose azabikora. Ariko se reka dufate nk'urugero, reka tumuhe kuri pressure, reka tumureka kuri pressure. Uko gukora kuri pressure uramuha imyaka 2, umubwire ngo umwaka wa mbere ugomba gukora ibi nibi, ugomba kwitwara gutya, nibitagenda neza asezererwe kubera iyo pressure. Ariko umutoza umuhaye imyaka 3, ubwo so umutoza nihe pressure ari buze gukoreraho? Azi ko afite imyaka 3, nihe pressure yakoreraho? Nayo pe. Imyaka 3 izarangira, nibitanagenda neza mu mwaka wa mbere azavuga ngo imyaka 2 isigaye nibashaka kunyirukana, amasezerano y'imyaka 3 twasinyanye baraza kumereza byose. Kuko ntabwo wamubwira ngo reka uyu munsi dutandukanye, wapi pe, nibyo ntabwo bishoboka. Rero icyo mbona nuko ekipe ya APR Football Club igomba kuzana umutoza mwiza. Ariko uwo mutoza ari umutoza nyine ukanganye, atari mwe twavugaga umutoza Dekono bicaza twavuga ati ekipe ya APR zanye umusiribye mwiza pe, umutoza uzayigeza kure. Ariko se byagenze bite? Ntabwo byakunze. Byaraje benshi baravuga bati ni umufana wa Rayon, ni umukunzi wa Rayon, biturutse kuko yavuze ngo mu Rwanda umukinnyi mwiza abona ujyo ushoboye ni umusore witwa Muhire Kevin, niwe mukinnyi mwiza. Abantu bamutera amabuye baramubwira ngo uri umureyo, ariko agashinjwa ikintu kimwe kigira kiti uyu mutoza Darikonovic rwose ikintu cye ikijyanye n'imisimburize muri ekipe ntabwo ari iki pe, ngo ntabwo ari iki, ntabwo yita ngo ku mukinnyi yakoze ibi n'ibi rwose, ahubwo we ikimuje mu mutwe akakubwira ngo uyu mukinnyi arajyamo, uyu mukinnyi arakina,
icyo cyonyine nicyo gishobora gutuma amushyira mu kibuga. Kuko niba murabizi uwitwa Richmond Ramte ntabwo ari mu bakinnyi basezerewe na ekipe ya APR, muri bari abatandatu. Uyu Richmond Ramte aza muri ekipe ya APR murabizi yaje ari umugabo bavuga bati uyu musore azabikora, ariko hageze asanze Darikonovic ntabwo byagenze neza. Ntabwo byagenze neza. Ni nayo mpamvu mvuga ni Richmond Ramte ni umukinnyi mwiza, yavamo umukinnyi mwiza abonye umutozo umwitaho. Uko kubona umutozo umwitaho rero nicyo cyatuma yigaragaza akitwara neza. Nyeka ko na ekipe ya APR yamubonyemo ubushobozi, iravuga ngo umutoza tuzazana ashobora gutoza uwitwa Richmond Ramte akongera akitwara neza, agafasha ekipe ya APR ikagera kure. Byashoboka kandi. Reka wenda turebe, reka tubihe umwanya twumve ko ekipe ya APR ishobora kuzakora ibitangaza, igakora amateka umukino wa CAF Champions League bitewe n'abakiriya biri kuvuga ko ishaka kugura. Ku munsi w'ejo nzaza mbabwira abakinnyi rwose ekipe ya APR yarambagije uretse bariya b'abanyarwanda, haba uwitwa Bugingo Hakimu na Haji na Leonard Sekiganda, bo byamaze kuba biba official rwose, bara ekipe ya APR zaberekana. Icyari gisigaye nuko ibanza kugira bamwisohora ikabakora mu ekipe, ikazana n'umutozi ikabana kugira abakinnyi. Reka tureke ekipe ya APR Football Club izakora ibitangaza bitewe n'abakinnyi igomba kugura, ariko nayo igomba gukora ubushishozi kugira abakunzi bayo bishimirwe n'abakinnyi baguze, atari ukuvuga kuko muri iyi minsi bavuga bati aba bakinnyi ekipe ya APR ifite bazayigeza kuki. Rero reka tureke ekipe ya APR izakora ibintu bikomeye cyane. Reka nshimira abantu bose twabanye, reka mbabwire ngo mukomeze mukande subscribe hano kuri TV7 Rwanda. Ibiganiro n'amakuru tugera tubibagezaho 5 kuri 5. Reka tubwiye ngo turabakunda.